twongeye turatomboye bana b'Imana kuba tugira ubuntu na Nyagasani akaba duhamagaye ku neza ye, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda, ije kutugera neza kuri iki cyumweru cya kabiri cya Adventi, tariki 7 Ukuboza 2025. Dore amasomo ajye kuduhuza n'ab'ijuru. Isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 10 n'umurongo wa 1 kugeza ku wa 10. Dore ibyo Uhoraho Imana avuze: umumero uzashibuka ku gisi cya Yese, inkomoko izamuke ku muzi wacyo. Umwuka w'Uhoraho uzamwururukiraho, umwuka w'ubuhanga n'ubushishozi, umwuka w'ubujyanama n'ubudacogora, umwuka w'ubumenyi n'ukubaha Uhoraho, kandi unamutoze gutinya Uhoraho. Ntazaca imanza akurikije igihagararo, cyangwa azikemure akurikije amabwire. Intamenyekana azazicira imanza zitabera, azarenganura abakene bo mu gihugu. Umugome azamukubitisha inkoni y'ijambo rye, umwuka w'umunwa we awicishe umugiranabi. Azakindikirisha ubutabera nk'umukandara, akenyeze ubudahemuka nk'umweko. Ikiro kizabana n'umwana w'intama, ingwe iryame iruhande rw'umwana w'ihene. Inyana n'icyana cy'intare bizagaburirwa hamwe, biragirwe n'akana k'agahungu. Inka n'igicokoma bizarisha mu rwuri rumwe, ibyana byayo bibane mu kiraro kimwe. Intare irisha ubwatsi bw'ikimasa, umwana ukiri ku ibere azakina ku kiryamo cy'inshira. Igitambambuga cyinjize ikiganza mu mwobo w'impiri. Ntawe uzaba akigira nabi cyangwa akora amahano ku musozi wanjye mutagatifu, kuko igihugu kizasakarwamo n'ubumenyi bw'Uhoraho nk'uko amazi yuzura inyanja. Uwo munsi nibwo inkomoko ya Yese izashyirwa ejuru nk'ibendera ry'igihugu, amahanga yose akazayigana, aho atuye akazabengera n'ikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 72. Mu gihe kizaza ubutabera buzasagamba, n'amahoro asesura ubuziraherezo. Mana, umwami umwegura ubucamanza bwawe, uwo mwana w'umwami umutoza ubutabera bwawe, acira umuryango wawe imanza ziboneye, kandi arengere n'ingorwa zawe. Mu gihe cy'ubutabera buzasagamba, n'amahoro asesure mu mezi atabarika. Azategeka kuva ku nyanja kugera ku yindi, avane ku ruzi ageze ku mipaka y'isi. Azarokora ingorwa zitakamba, n'indushyi zitagira kirengera. Azagirira ibambe ingorwa n'utishoboye, aramira ubuzima bwabo. Izina rye rizavugwa ubuziraherezo, ubwamamare bwe bumare igihe nk'izuba. Imiryango yose y'isi izamuherwemo umugisha, amahanga yose amwite umunyahirwe. Mu gihe kizaza ubutabera bugiye gusagamba, n'amahoro asesure ubuziraherezo. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibaruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 15 umurongo wa 4 kugeza ku wa 9. Bavandimwe, ibyanditswe kera byose byandikiwe kutubera inyigisho, kugira ngo tugire icyizere, twihangane kandi duhumurizwe nabyo. Imana soko kwihangana no guhumurizwa, irabahe no guhuza ibitekerezo ko Kristo Yezu abishaka, kugira ngo mu mutima umwe no mu ijwi rimwe muhe ikuzo Imana se w'umwami wacu Yezu Kristo. Kubw'iyo mpamvu rero nimwakirane nk'uko Kristo ubwe yabakiriye, agirira ikuzo ry'Imana. Ndamya ko Kristo yigize umugaragu w'abagenwe, kugira ngo yerekane ubudahemuka bw'Imana, maze yuzuze ibyo abasokuruza basezeranijwe. Naho amahanga aha Imana ikuzo, ayishimira impuhwe zayo, nk'uko byanditswe ngo: niyo mpamvu uzakwamamaza mu mahanga, kandi nzasingiza izina ryawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili Ntagatifu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 3 umurongo wa 1 kugeza ku wa 12. Muri iyo minsi Yohani Batista atangira kwigishiriza mu butayu bwa Yudeya, avuga ati: nimwisubireho, kuko ingoma y'ijuru yegereje. Uwo ni wavuzwe n'umuhanuzi Izayi ati: nijwi ry'uvugira mu butayu aranguruye ati: nimutegure inzira ya Nyagasani, muringanize aho azanyura. Yohani uwo yambaraga umwambaro uboheshejwe ubwoya bw'ingamiya, agakenyeza umukoba. Ibyo kurya bye byari isanane n'ubuki bw'ubuhura. Nuko abaturage b'i Yerusalemu nabo muri Yudeya yose, nabo mu ntara yose ya Yorodani, bakamusanga, bakabatizwa nawe mu ruzi rwa Yorodani, babanje kwiyemeza ibyaha byabo mu ruhame. Abonye abafarisayo n'abasaduseyi benshi baje kubatizwa, arababwira ati: mwanyokozi z'impiri mwe,
ninde wababwirije guhunga uburakari bwegereje? Noneho nimugaragaze imigenzereze ikwiranye no kwisubiraho nyako, kandi ntimwitwaze ngo Aburahamu niwe mubyeyi wacu. Ndanaberuriye ndetse aya mabuye mu ruzi Imana ishobora kuyabyutsamo abana ba Aburahamu. Dore intore zirambitse ku mizi y'ibiti, none igiti cyose gitera imbuto nziza kigiye gutemwa maze gicanwe. Ngewe ndabatirisha amazi kugira ngo mwisubireho, ariko uje ankurikiye andusha ububasha, ndetse sinkwiriye no kumukuramo inkweto. Bazabatirisha Roho Mutagatifu n'umuriro, afite urutaro mu ntoki kandi agiye gukubura imbuga ye. Hanyuma azahunika ingano ze mu kigega, naho imishishi ayitwikishe umuriro utazima. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Amasomo y'iki cyumweru cya kabiri cya Adventi natwerekeza ku nzira za Nyagasani tugomba gutegura. Iki cyumweru cya kabiri ni icyumweru cyitwa icya Yohani Batisa, aho tubwirwa cyane batisimo Yohani Batisa, batisimo kwisubiraho. Ni mucyo nanjye nawe twisubireho, twemere inkuru nziza, maze twakira umukiza uje atugana, Yezu Kristu, umukiza waducunguye uzaza kuri Noheli. Bidusaba kumutegurira amayira. Nimutegura amayira ya Nyagasani. Ingingo remezo iza kudufasha guhimbaza iki cyumweru cya Yohani Batisa ndetse no gutazanura amayira ya Nyagasani iraza kwitwa ngo nimwisubireho kuko ingoma y'ijuru yegereje. Amen, amen, amen. Ese ko tugeze ku cyumweru cya kabiri, ugezeho wisubiraho ko Mesiya agiye kuza? Ibihe bizaranga Mesiya nta bindi nuko nzaba nanjye nateguye aho azanyura. Ingoma y'Imana iri iwacu, Mesiya yaje kudusura, turi kumwe nawe. Dore ingingo 3 zigiye guturanga. Ingingo ya mbere yitwa gusubiramo, ingingo ya kabiri yitwa kwisubiraho, ingingo ya gatatu yitwa kwisubiramo. Reka duhere ku ngingo ya mbere, gusubiramo. Umugabo ngo aherutse kwanga kujya mu kiliziya ati po, ariko ubundi ibintu bahora basubiramo, burya basubiramo urukundo, basubiramo ubundi sinabyumva rimwe ngahita ndekera aho ngaho. Hari n'abandi banga kuvugisha kure ati ubundi tugenda dusubiramo ngo ndakuramutsa Mariya, uhavuga imwe gusa ubundi akarekera aho ngaho, akagenda akomeza ati nayo niyo. Ubundi byahura ibintu byo kugenda dusubiramo ibintu byaje bite? Mu Gifaransa nibwo bavuga ngo la répétition est la mère de la science. Ngo yisubiyemo ikintu burya nibwo buri kugikamirika neza. Rero ntukagwe mu mutego ngo gukibasubiramo ibi ngo wasubiramo rimwe ntiyarangije. Gusubiramo la répétition biganisha kumenya ubwenge, biganisha gukamirika. Natwe nidusubiramo ngo wisubireho ntibize gukurakaza, kuko no kugira ngo uyinjiremo ukamirike iby'Imana. Isomo rya mbere turi kuzirikana ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi riratwegereza Imana izanye ubutabera n'amahoro. Yezu Kristu umucunguzi wacu uzanye ubutabera n'amahoro. Nibwo tuzumva wa muntu w'Imana, umwuka w'Imana umuzaho, bityo akabasha guhanura. Ibihe bya Mesiya bizarangwa n'iki? Bizarangwa n'ubutabera n'amahoro. Aho twumvise ibintu bisekeje ndetse rimwe na rimwe byadutungura. Inyamaswa zisangira, intare ikaba iri kuganira n'inyana, ikirura kizabana n'umwana w'intama, ingwe iryamye iruhande rw'umwana w'ihene, umwana ashyira ikiganza mu mwobo w'impiri. Ubwo ibyo bintu biteye ubwoba, ariko twongere tuzirikane iyi mvugo ko ari imvugo ishushanya yerekeza ko ubugome buzaba bwashize igihe Mesiya azaba yaje, ko abantu baziyunga, abantu bashyamiranaga baziyunga, ababaga mu ishyamba bose bazagana mu rugo kugira ngo babane neza. Abantu bose batavugaga rumwe bazongera biyunge. Nawe rero ni ufite umuvandimwe muri gushyamirana muri no minsi, tugeze ku cyumweru cya kabiri cyo kwisubiraho. Tegura amarira ya Nyagasani, wongere wigire umuvandimwe. Handi hari ubugome, handi hari ubucabiranya, amatiku, gushyamirana n'ibindi byinshi cyane handi mutavugaga rumwe. Mesiya araje rero, nawe witegure kugira ngo umwakire. Ni nayo ntero muri byaza no munsi ati mu gihe kizaza ubutabera bugiye gusagamba n'amahoro asesura ubuziraherezo. Amen, amen, amen. Koko uzi gutekereza uti inyamaswa ziyunge, ngewe umuntu mugenzi wanjye tubana muri community, tubana mu rugo, umugabo n'umugore, dukomeze gushotorana gushyamirana nk'inyamaswa zikiri mu ishyamba? Cyangwa nanjye ndaza mu rugo maze tuganire, dusabane, dusase inzobe, twongere tubane neza kuko Mesiya agiye kuza.
nta kindi kizaranga kuza kwa Mesiya, ni uko bitashobokaga bizashoboka. Babandi bari barashwanye, ikizatubwira ko Mesiya yaje iwabo ni uko baziyunga. Na n'iryo somo rya kabiri ry'uno munsi, ngo Imana soko yo kwiyunga no guhumurizwa, irabahe no guhuza ibitekerezo nk'uko Kristo Yesu abishaka, ngo kugira ngo umutima umwe mu ijwi rimwe muhe ikuzo Imana se umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Muko guhura no guhuza Pawulo mutagatifu turarikira kugira ngo twakire Mesiya ugiye kuza. Evanjili ya none nkuko twakomeje kubivuga, ni evanjili tubwira kuri Yohani Batisa uburyo akora ubutumwa ategurira Mesiya ugiye kuza. Nuko abantu benshi bakaza bamugana bisubiraho muri ya batisimo ya Yohani yatangaga yitwa batisimo kwisubiraho, kugira ngo abantu bagire gute bakire. Ngibyo ibintu byinshi tugenda dusubiramo buri gihe, amasomo tukagenda tuyasubiramo, atari uko tutigeze tubyumva, ahubwo ukabyumva nk'aho ari none ubyumvise, ukabyumva nk'aho ari bwa mbere, kugira ngo nawe birusheho kugufasha kwisubiraho, kugira ngo ugende neza mu nzira z'Imana. Nimwisubire kuko ingoma y'ijuru yegereje. Niyo mpamvu twumva ijambo ry'Imana buri munsi, niyo mpamvu tujya mu misa buri munsi. Ibyo byose misa twongere twibutse ko misa nanone yitwa la repetition mémoire, kwibuka ku byo Yesu yakoze, kuko Yesu Kristo yaje kuducungura. Ngo kuko tugenda dusubiramo ko Yesu yaje kuducungura, ko Yesu yaje kuducungura, kugira ngo twongere twibutse iyo neza y'Imana, izo mpuhwe z'Imana, ko Mesiya ari hagati yacu. Mwisubire ko ingoma y'ijuru yegereje, Yesu Kristo ubwe arahari. Njye ya misa tugiyemo, ngiye ijambo ry'Imana twumva, twongera tugenda dusubiramo. Mubyeyi, niba subiramo ijambo ry'Imana, uzavuga uti ndatomboye, Nyagasani hari icyo agiye kumbwira, hari icyo ntarinzi, hari icyo nahiga nirengagiza, none Nyagasani araje kugira ngo wongere ambwire. Utege amatwi yombi wumve Imana, maze nawe kuko ureke bagusubiriremo, wongere usubiremo, kuko by'Imana nyine ari ugusubiramo bigambiriye kukugeza heza. Nyuma yuko tumaze gusubiramo ijambo ry'Imana, reka tujye ku ngingo ya kabiri, kwisubiraho byerekeza ku ijambo ry'Igifaransa la conversion, n'andi magambo abiri y'Ikilatini cum vertere, ni ijambo ry'Ikigereki bita metanoia, ikavuga ngo changer de direction, no guhindura icyerekezo. Wari uri kujya ibumoso, hagira ikindi uhura nacyo ibumoso ugahita ujya iburyo, bitewe n'uburyo ushaka kugenda. Niba uri kujya hejuru ukajya hasi, niba uri kujya hasi ukajya hejuru. Guhindura icyerekezo ni icyerekezo kigana ku Mana. Hari ibintu nari ntangiye gukora, noneho reka nerekeze Imana. Hari ingeso mbi nari naratangiye kujya mu njyana ikuzimu, reka mve ikuzimu njye hehe, njye mu ijuru ngana Imana. Ngiye icyo bita guhindura, kwisubiraho ni ukureka ya nzira mbi nari ngiye kujyamo, ngerekeza inzira nziza. Ni ukureka ya matiku, ya manyanga, bwa bucabiranye, ngerekeza Nyagasani we nzira, ukuri n'ubugingo. Ni ikirere kizaturanga muri iki gihe cya Adventi, nk'uko na Yohani Batisa yabitwigishije. Nimwisubireho kuko ingoma y'ijuru yegereje. Kwisubiraho akenshi ni uguhindura imigenzereze yanjye mibi, ibitekerezo byanjye bibi, guhindura uburyo binakoraga. Bya bindi wa muhanga yavuze ati, niba isengesho ryawe ritaguhindura, wowe hindura uburyo ukoramo isengesho ryawe, hindura imigenzereze yawe, kugira ngo Mesiya ugiye kuza atazasanga ukiri umugome, atazasanga ukiri umubisha, atazasanga ukiri umugambanyi, ahubwo azasange ugendera mu kuri. N'abafarisayo n'abigisha amategeko bose bari imbere ya Yohani, baje kubatizwa kuko bumvise ko Mesiya agiye kuza. Nawe nanjye Mesiya araje, reka tumutegurire, reka tumutegereze, maze atahe iwacu, atugirire neza, tubeho neza. Inzira yo kwisubiraho, buri wese yisubiraho buri munsi, kuko nta gihe tuzaba dutegereje Mesiya, nta gihe tutakira imbabazi z'Imana. Uko ukora icyaha none, ujye uzirikana ko icyaha kiganisha ku mpuhwe z'Imana. Nawe ureke Nyagasani akugirire impuhwe muri uko kwisubiraho buri munsi. Nyuma yo gusubiramo ibyo tumaze kwakira, ko biba buri mwaka, biba buri gihe, nyuma nanone yo gufata icyemezo cy'uko tugiye guhindura icyerekezo tukagana Imana, reka turebe uburyo buboneye bwadufasha gushyira mu bikorwa iyi evanjili ya none, isomo rya none ryo kwisubiraho. Ni ijambo rya gatatu cyangwa inshinga ya gatatu, kwisubiramo. Akenshi bavuze kwisubiramo, urumva ko ari ukwisubiramo, ari ibintu by'indani, ari ibintu by'imbere, ibintu biri kubera imbere, mu gihe ibindi byose kwisubiraho byari biri kubera inyuma. Ndetse no gusubiramo kenshi bishobora kwinjira mu mutwe kumwe bigasohokera mu kundi. Tugeze ku nshinga ya gatatu noneho, kwisubiramo biza kubera imbere, ibiri imbere. Urandura ibisitaza biri imbere yawe, urandura ibintu byose
bikubuza kubona Imana. Kwisubiramo bivuga kwiyinjiramo ukireba wowe ubwawe nta wundi ukubona, mu gihe gusubiramo akenshi usanga hari abari gutubona, hari abari gutureba. Noneho ninjye nawe tugiye kwisubiramo wowe n'Imana, ukiyerekezaho wowe ubwawe uri kwibwira iki. Hari abandi bakubwira hanyuma se ko bakubwiye wowe wibwiye iki. Hari abandi bavuga ivanjiri yabereye Yerusalemu n'ahandi henshi cyane, hose mu gihugu cyawe yarahageze, mu mutima wawe yarahageze. Nta kindi ni ukwinjiramo mu mitima yacu, wa mutima nama handi duhurira n'Imana. Ryajwe ry'imbere rikubwira riti iki ni cyiza gikore, iki ni kibi kireke. Nubwo twapfukama, nubwo twasenga, nubwo twabatizwa n'izindi ngabire nyinshi twahabwa, ingabire za Roho Mutagatifu, tugakomezwa, nta kiraruta kwiyerekezaho ibintu ukabigira ibyawe. Akenshi dukunze guhereza ibintu ku bandi, atabandi nibo bazabikora. Nta kintu kiruta njyewe ubwanjye, njyewe ugiye kwisubiraho, njyewe ugiye kwinjiramo. Ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umukozi wacungaga ibintu bya shebuja ariko akabikoresha nabi, rimwe na rimwe bikabaza abandi bakozi bari bari aho ngaho uburyo ibyo bintu abikoresha nabi, uburyo ahemukira shebuja agahemukira n'abandi bakozi bose. No ku munsi umwe bamwe bashaka kumubwira ati nyaboneka ibiri gukora databuja ntabwo ari byiza, bakamutinya. Hakabura n'umwe wamutinyuka ngo amubwire ko ari gukora nabi, ko ariko aragiraga amahane, yari nk'inyamaswa, avuga nabi, afite ubugome, ari n'umugambanyi yewe, ku buryo washobora kugira icyo umuvugaho akaba yakwirukanisha, akaba yakugambanira, akaba yagukora ibintu byamfura mbi n'ibindi byinshi cyane bidakwiye. Mbese yari ari mu ishyamba nka ziriya nyamaswa, yari atarava mu ishyamba. Nuko abakozi bose bakamutinya, dore ko wagiraga icyo amuvugaho yahitaga amwirukanisha cyangwa akamugirira nabi, agakomeza akora ibyo bintu bibi byose, atagaguza amafaranga ya shebuja n'ubundi bukozi bw'ibi byose, ntihagire n'umwe umuvugaho. Nuko igihe kimwe kiza kugera, bya bindi by'uko iminsi y'igisambo ibaze, igihe kiza kugera ngo shebuja aza kumuhamagara, maze ngo aramubwira ati ngwino nkubwire, wa mugaragu mwiza we, ngwino nkubwire. Aha rero tugiye kuganira, mu kiganiro tugiye kugirana ni njye umunsi wifuje gukubwira, ikindi gihe nawe uzambwira. Bityo ibintu ngiye gukubwira, icya mbere wirinde kugira icyo bivugaho, hanyuma utege amatwi ureke nkubwire, nawe utaha uzambwira. Wa mugaragu ati ndabyemeye databuja. Nuko shebuja aratangira aramubwira ati bari kuvuga ko ujya ufata ibiyobyabwenge bityo ugata umutwe ku kazi, ese nibyo cyangwa si byo? Wa mukozi agatera hejuru ati ndashaka kwisobanura, gira icyo mbivugaho. Shebuja akamwibutsa ati ibuka ijambo nakubwira ati no comment, ntugire icyo bivugaho, uzambwira ubutaha. Nuko agaceceka shebuja agakomeza amusomera ati bari kuvuga uburyo wasahuye ibintu byanjye byinshi, none ukaba wariyubakiye inzu hirya kure, uri gucururizayo, uri gukorayo indi mishinga yawe, ahangaha warahambuye. Wa mukozi ashaka gutera urutoki kugira ngo yisobanure. Shebuja aramubwira ati ibuka ibyo twasezeranye bwa mbere, no comment, ntugire icyo bivugaho, ubanza ubyumve. Nuko shebuja ageraho bwa gatatu aramubwira ati umva, bari kuvuga ko wacyuye umugore w'abandi, wagiye kumwubakishiriza hirya kure, umutungira hirya kure, none ukaba utagikora neza akazi uko bikwiye, ugashwana na bagenzi bawe kubera ko nyine utagiha umwanya aka kazi, usiga wibera iwawe mu rugo rwawe, akazi kanjye ntukigakora neza kubera izo ngeso mbi wadukanye. None bakaba bagiye gukurega uri mu nkiko, bari hafi kuguteza cyamunara. Wa mukozi yashaka gushyira hejuru ati kangira icyo mbivugaho byibuze databuja ijambo rimwe. Shebuja aramubwira ati no comment. Nuko shebuja arangiza amubwira ati niba ibyo bintu bari kuvugaho, niba ari byo simbizi, niba ari byo isubireho, niba atari byo ibikurikiraho nawe uzabimenya, niba ari byo niba atari byo ngewe cyanjye ubutumwa bwanjye ndabusohoje, ahasigaye ukomeze wibaze. Ako kanya ngo shebuja ahita arigendera. Wa mukozi atangira kurira, ararira bikomeye cyane. Wa mugaragu akomeza kurira. Washize igihe kirekire yandikira shebuja amusaba ko bavugana. Shebuja arabyemera, maze aratangira aramubwira ati databuja rero biriya byose wambwiye uherutse kumbwira, warakoze kuba warangiriye inama, nasanze ibintu byose narabikoze, none rero ngiye kukubaza nkora iki? Nuko icyo kiganiro cya kabiri bakomeje baganira, sinza kwirirwa nkubwira ibyo shebuja yakomeje kugenda amusubiza, ariko ubwo ntari kure yo kumbwira ati yisubire bino bintu bireke ubundi dukorane.
tubane neza mu mahoro. Ntabwo wongeye kumwirukana, na n'ubu akazi agakomeyemo, na n'ubu aracyari mu kazi ameze neza. Abikesha iki? Kwisubiramo. Bayoboke b'Imana, Yezu Kristo akuzwe. Natwe dukora ibyaha byinshi, turagambana, tugira ububisha, tugira ubugome, ariko icyo tubuze ni ukwinjiramo imbere, kwisubiramo. Akenshi dusa no kwisubiraho by'inyuma, rimwe na rimwe bakabidusubiramo ibintu tukabyemera, ariko mu gihe utarafata akanya ko kwisubiramo w'indani imbere, ntabwo kwisubiraho bishoboka. Kuko iyo hagize ukubwira amakosa yawe, agakubwira amafuti yawe, wowe utarafata igihe ngo ubitekerezeho, akenshi ushobora kurakara, akenshi ushobora kwisha, akenshi ushobora gushaka kwisobanura, rimwe na rimwe ukaza gusobanya. Ni ngombwa rero gutegereza, ni ngombwa rero kubanza kwinjiramo. Iyaba winjiragamo, ntabwo abandi bakamenya amakosa yawe, ntabwo abandi bakamenya amafuti yawe cyangwa bamenye ibyaha byawe, kuko imbere nyine wabashije kubireba mbere, ubundi ukabyishuza, ubundi ukabireka. Impamvu ibyaha byacu bijya ku itangazo no hirya kure, ni uko tutisubiyeho, ni uko tutigeze twiyakira ubwacu, tubitekerezeho ubwacu, twinjiremo ubwacu, twiganirize ubwacu, twitekerezeho. Ibyo bikaza kurangira tutabonye akanya ko kwisubiraho. No kwisubiramo ntibishoboka. Niba ushaka kwisubiraho, biragusaba nanone kwisubiramo. Iseminari nkuru habamo isomo abantu benshi bajya biga, abapadiri benshi banyuramo, abihaye Imana biga, n'abandi benshi cyane. Isomo bita la meditation. Meditation ni igihe umuntu wese amara ari kwitekerezaho, ni igihe cyose umara uri kwiyumva, ni igihe cyose umara witeze amatwi wowe ubwawe, nta bandi, ahubwo wowe ubwawe, nta bandi urenganya, nta bandi usigana, ahubwo wowe ubwawe. Nk'uko njye nawe twagafasha akanya tukareba ngo hari uwo, ni ngombwa ko patro azaza kunyibutsa bino, ni ngombwa ko uriya azaza kumbwira ati dore ibitagenda muri wowe, wowe se wabaye ubibona hakiri kare, ukaba bigorora hataragira undi winjira mu buzima bwawe. Kuko ninjiramo uzarwana, uzavuga nabi, uti barambeshyera, uti bagiye kunkura ku kazi, utangira ushake uburyo bwo kwirwanaho gusa, ariko uburyo bwo kwisubiramo no kwisubiraho bitagishobotse. Hari ubundi ashobora kuza gutwibutsa amakosa yacu, amafuti yacu, amanyanga yacu, agatwibutsa uburyo tugomba kubaho. Iyo utageze igihe cyo kubitekerezaho, kwisubiraho birashoboka, ariko mu gihe utisubiyemo neza, birangira ushobora kubikora by'inyuma gusa, ya mafoto ukaba wayareka by'inyuma utinya amaso y'abantu, ariko imbere uri kure y'Imana. Dusoreze kuri uyu patro uburyo akosora. Yamvugo cyeretse nigira iti qui ben amat ben castigat, qui aime bien châtie bien. Ngukunda uramukosora. Ese mugenzi wanjye yakoze nabi, mukosora nde? Wasanga mukosora mugoramya, nkamugora mugoramya. Wasanga muhanura ndi kumuhanura. Nguko tugomba kwiga gukosora abagenzi bacu uburyo bwiza. Ati bari kuvuga ko ibi wabikoze, niba ari byo simbizi, ibaze nawe. Bari kuvuga ko ukora bino, niba ari byo simbizi, singucira urubanza, ahubwo wowe genda wisubireho, genda wisubiremo, umenye niba ari byo cyangwa niba atari byo. Abari bo bimenya. Bayoboke b'Imana, Yezu Kristo akuzwe. Uko nanjye nawe twasubiremo byinshi, twaguye byinshi byerekeye no kwisubiraho, twakira ivanjiri ya Kristo, twakira Mesiya. Nawe nanjye turasaba gufata ku gahe ko kwireba imbere ndetse n'inyuma, tugafata retroviseur tukareba inyuma, introspection, retrospection, tukireba neza twebwe ubwacu imbere. Hanyuma uko turi kwireba bizadufasha kubona Imana. Yamvuga umuhanga igira iti la conscience est le premier vicaire du Christ. Ngo umutimanama nicyo cyicaro cya mbere cya Kristo. Twongere dutekereze igihe twinjira iwacu umutimanama yacu, aho duhurira n'Imana. Njyewe n'Imana duhura ryari? Icyo rero kiraza kugufasha kwegera Imana no kureka Imana ikanyigarurira. Kwinjira iwacu ufata iminota ingahe ku munsi yo kwinjiramo? Akenshi ari umwe banga kwinjiramo, ugasanga igihe cya meditation igiye kuzirikana, ufashe ikiradiyo, uvugije induru, ufashe icya televiziyo, uri kwirebera amakuru hirya yamva he na njya he, ariko ubwawe amakuru yiwawe akazamenywa n'abandi. Uyu mwitozo wo kuwukora, ese amakuru yawe ni ngombwa ko abandi bayamenya bakayagutanga, kandi uri iwawe
kuri ifoto y'amakuru abera mu rugo iwawe, ariko hakaba hari abandi bayazi kukurusha. Nta kindi kiburi iwawe, c'est la méditation. Kwitekerezaho, kwisubiramo, kwiyerekezaho, ibintu ukabigira ibyawe nawe, iya divine uzayigira ibyawe, bityo umenye ko ingoma y'Imana yegereje. Mwese mugire icyumweru cyiza, Imana ibahe umugisha. Mu Data n'Umwana na Roho Mutagatifu, amen. Tadius Mukoladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.